Yes, action. Muraho neza, nk'uko mubibona ni Mabosi, umukunzi wanyu. Ya, ndabakunda nk'uko namwe munyereka ko munkunda umunsi ku munsi. Murabinyereka, muranyandikira muri comments, views, like, byose ndabibona. Kandi hari abo nsubiza, abo ntasubiza namwe ntimukababare, ntabwo ari uko mba mbanze. Ndabakunda mwese abafana banjye nk'uko namwe mubungaragariza. Rero ndi hano mbamenyesha, ndimo ndakora videwo y'indirimbo yanjye bita Nkurasa Amashimwe. Ni audio nasohoye mu minsi ishize, ngira ngo murayizi abenshi. Niyo videwo ndimo ndabakorera. Ni videwo nziza, ni videwo imeze neza rwose, ni videwo irimo ubutumwa. Muzabibona uburyo bigaragaramo umumama yirukana umukozi akaza kuzajya mu buzima bubi, ariko nyuma akajya mu buzima bwiza. Rero indirimbo ni nziza, ivuga ngo nkurasa amashimwe, Mana y'isi n'ijuru, ikiganza cyawe gihore kuri njye. Imana, nari kumwe nawe n'amahoro nagira, tutari kumwe nta mahoro twagira. Nicyo rero ngarutse hano mbabwira. So rero ndacyabasaba gukora ama likes menshi, gushyiraho za comments, za views nyinshi. Ndabakunda kandi nzahora mbakunda. Ni Mabosi nk'ibisanzwe. Ciao ciao.